Igitabo Abakurambere n'Abahanuzi, igice cya 11. Aburahamu sekuru w'abizera bose. Iki gice gishingiye mu Itangiriro, igice cya 12. Nyuma y'ibyabereye i Babeli, gusenga ibishushanyo byongeye kugwira hose, maze Uwiteka nawe ageze ubwo abihorera bakomeza kugendera mu nzira zabo mbi. Ariko itoranya Aburahamu wo mu muryango wa Shemu, imuha kumvira amategeko yayo mu miryango izakurikiraho. Uhereye kera kose, Imana yahoraga izigama agasigisigi ko gukomeza ibyahishuwe byera by'ubushake bwayo. Umuhungu wa Tera yabaye umurago w'ibyo byizerwa byayo. Yirinze gutwarwa n'ubwo buhakanyi, ahubwo akomeza gusenga Imana. Uwiteka yamenyesheje Aburahamu ubushake bwe, kandi amuha ubwenge bwo kumenya amategeko ye n'agakiza kabonerwa muri Kristo. Aburahamu yahawe isezerano ngo, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Kuri ibyo hongerwaho ihame ko mu bazamukomokaho hazaturuka umukiza w'isi, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Ariko mbere na mbere, kugira ngo aya masezerano asohozwe, kwizera kwe kwagombaga kugeragezwa. Yagombaga kugira icyo yigomwa. Imana ituma kuri Aburahamu iti, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu yagombaga gutandukanywa n'imigenzereze ya bene wabo n'inshuti ze. Yagombaga kugira imibereho idasa n'iy'abandi, itandukanye n'iy'ab'isi bose. Ntiyashoboye no gusobanura ibyo yakoze kugira ngo bagenzi be bamwumve. Bene wabo basengaga ibigirwamana ntibasobanukiwe n'ibyo yari agamije. Kumvira kutarangwamo gushidikanya Aburahamu yagize ni kimwe mu bihamya bishimishije cyane byo kwizera tubona muri Bibiliya yose. Abaheburayo, igice cya 11 umurongo wa 8. Yisunze isezerano ry'Imana, maze ava iwabo no muri bene wabo n'igihugu cy'amavukiro, ajya aho Imana yamubwiye kujya. Kwizera niko kwatumye aba umusuke mu gihugu yasezeranyijwe, akaba nk'umushyitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganywe nawe ibyo basezeranyijwe. Abaheburayo, igice cya 11 umurongo wa 9. Ahari amasano akomeye cyane yashoboraga kumubuza gusiga igihugu cy'amavukiro, bene wabo ndetse n'urugo rwe. Ariko ntiyashidikanyije kumvira ijwi ryamuhamagaye. Ntiyashatse kubaza ibyerekeye igihugu cy'isezerano, niba ubutaka bwararumbukaga cyangwa ko haba ubuzima buzira umuze. Igihugu cyiza ku isi cyari icy'Imana yari imweretse guturamo. Abantu benshi baracyageragezwa nk'uko Aburahamu yageragejwe. Ntibumva ijwi ry'Imana ribabwira rivuye mu ijuru, ariko ibahamagarira mu nyigisho z'ijambo ryayo no mu bitangaza ikora. Bashobora kubwirwa gusiga umwuga babona uzabahesha ubukire n'icyubahiro, kandi bagatandukana n'ab'inzu yabo bakajya hasa n'aho bagombaga kwiyanga ndetse bakitanga. Imana ibafitiye umurimo wo gukora, kandi inshuti n'abavandimwe bashoboraga kubabuza kuwukora. Ninde witeguye kwitaba guhamagara kw'Imana ngo asige ibyo yari agamije gukora kandi yari ashyizeho umutima cyane, yemera izindi nshingano kandi atangira umurimo mu byaro bitaragerwamo n'ubutumwa? Uzakora ibyo afite kwizera kwa Aburahamu, kandi bazasangira ubwiza bw'iteka ryose. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto, igice cya 4 umurongo wa 17, n'Abaroma, igice cya 8 umurongo wa 18. Imana yahamagaye Aburahamu bwa mbere igihe yari muri Uri y'Abakarudaya, maze arumvira ajya i Harani. Nubwo yari agiye kure kungana gutyo, umuryango wa se waramuherekeje. Aburahamu arahatura kugeza ubwo Tera yapfuye. Ariko ijwi ry'Imana rimutegeka kugenda akimukaho igituro cya se kiri. Uretse Sara umugore wa Aburahamu, Loti wenyine niwe wahisemo gufatanya n'uwo mukambwe imibereho y'umugenzi wari utumwe n'Imana. Aburahamu yari atunze imikumbi myinshi, afite n'abagaragu benshi. Yagendeye ko maze atwara ibyo yari atunze byose, ubutunzi bwose bari batunze, n'abantu baronkeye i Harani. I Harani Aburahamu na Sara beretse abandi gusenga Imana nyakuri, kandi nibo bamuherekeje ajya mu gihugu cy'isezerano, igihugu cya Kanani. Aho babanje gutura ni Shekemu. Aburahamu ashinga amahema ye mu kibaya kinini cyane gifite ubwatsi butoshye, kandi kirimo ibiti by'amatunda n'amasoko adudubiza amazi menshi. Cyari igihugu cyiza kandi gishimishije, kirimo imigezi n'ingano na sayiri n'imizabibu n'imitini n'amakomamanga, igihugu cy'imyelayo n'ubuki. Gutegeka kwa kabiri, igice cya 8 umurongo wa 7 n'uwa 8. Ariko iyo misozi yariho amashyamba n'ibibaya byarimo amatunda menshi, byari byugarijwe n'igicucu kihateye umwijima. Muri ibyo biti by'amatunda nimo bari barubatse ibicaniro by'ibigirwamana, kandi ibitambo by'abantu byatambwaga kuri iyo misozi ihegereye. Nuko Uwiteka abonekera Aburahamu aramubwira ati, urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu. Kwizera kwe kwakomejwe n'iryo sezerano yahamirijwe. Yubakirayo igicaniro Uwiteka wamubonekeye. Akomeza kuba umugenzi, ava yajya hafi y'i Beteli, arongera yubaka igicaniro yambaza Uwiteka. Aburahamu yaduhaye icyitegererezo gikwiriye. Imibereho ye yari iyo gusenga. Aho yashingaga ihema rye, yubakaga igicaniro hafi yaho,
maze agahamagara abari mu mahema ye bose kuza aho ari ubwo yabaga atamba ibitambo bya mu gitondo n'ibya nimugoroba. Iyo yimukaga igicaniro cyarahagumaga. Abanyakanani bageraga aho Aburahamu yabaga ari yarabigishaga, maze aho basanze igicaniro hose bakahambariza Imana y'ukuri. Aburahamu yakomeje kugenda agana mu majyepfo, kandi kwizera kwe kongeye kurageragezwa. Ijuru ryimana imvura, maze imikumbi y'amatungo ibura ubwatsi. Inzara yateye abantu be bose. Bose bari bategereje kureba icyo Aburahamu akora ubwo icyago cyakurikiraga ikindi. Igihe cyose babonaga kwizera kwe gushikamye, bumvaga bafite ibyiringiro, bari bazi neza ko Imana ari inshuti ye kandi ko ikimuyobora. Aburahamu yagundiriye amasezerano y'Imana yamuhaye avuga ngo, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Ntiyajyaga kwemera yuko hagira ikintu icyo ari cyo cyose cyahungabanya kwizera yari afitiye ijambo ry'Imana. Kugira ngo ahunge amapfa, yasuhukiye muri Egiputa. Mu bihe biruhije nk'ibyo yari arimo, ntiyasubiye mu gihugu cy'Abakaludaya aho yari yaraturutse, ahubwo yashatse aho aba ahungiye hafi cyane y'igihugu cy'isezerano. Uwiteka mu bubasha bwe bw'Imana yazaniye Aburahamu icyo kigeragezo kugira ngo amwigishe, kandi n'abandi bazagira imibabaro bamwigireho bazashobore kuyihanganira. Imana ntiyibagirwa cyangwa ngo yirukane abayiringira. Ibigeragezo bihungabanya kwizera kwacu cyane ku buryo bisa nk'aho Imana yatwibagiwe, bikwiriye kutwegereza Kristo kurushaho. Dushobora gushyira imitwaro yacu yose iruhande rw'ibirenge bye, maze akaduha amahoro mu cyimbo cy'iyo mitwaro. Mu itanura rigurumana niho umwanda utandukanirizwa n'izahabu y'ukuri y'imico ya Gikristo. Imana yemera ko tugerwaho n'ibigeragezo kugira ngo abagaragu bayo bakomeze kugendera mu nzira nziza. Ibona ko bamwe bafite ubushobozi bakoresha bwo guteza imbere umurimo wayo. Imana ikoresha ubushobozi bwayo gupima imico yabo no kwerekana aho bafite intege nke batari bazi, kandi baha amahirwe yo kugorora aho batameze neza. Ibereka intege nke zabo, maze ikabigisha kuyisunga. Ubwo barigishwa, bagahugurwa, kandi bagatozwa gahunda izatuma bashobora gusohoza umugambi ukomeye cyane bari baraherewe ubushobozi. Abamarayika bo mu ijuru bashobora gufatanya nabo umurimo ugomba kurangizwa ku isi. Aburahamu yerekaniye muri Egiputa yuko yari afite intege nke za kimuntu. Sara yari umugore w'igikundiro, bituma Aburahamu adashidikanya yuko Abanyegiputa bazabenguka uwo munyamahangakazi mwiza, maze bakica umugabo we. Yarabisuzumye abona yuko atajyaga kuba akoze icyaha cyo kubeshya avuze ko Sara ari mushiki we, kuko yari mushiki we kwa se, ariko badasangiye nyina. Ariko bwari uburiganya. Kwa Aburahamu atagize kwizera, Sara yagize ibyago bikomeye. Umwami wa Egiputa yamutumije iwe mu ngoro ngo amugire umugore we. Ariko Uwiteka kubw'imbabazi ze nyinshi yarinze Sara ubwo yahanaga Farawo n'inzu ye. Kubw'icyo gihano umwami yamenye yuko yabeshywe. Nuko abaza Aburahamu ati, icyo wangiriye ni iki? Ni iki cyatumye umbwira ko ari mushiki wawe, nanjye nkamuzana nshaka kumugira umugore wanjye? Nuko nguyu umugore wawe, mujyane wigendere. Farawo yasezereye Aburahamu neza, ariko amusaba kuva muri Egiputa. Yari agiye guhemukira Aburahamu cyane, ariko Imana ikiza umwami, ntiyakora icyo cyaha gikomeye gityo. Farawo yabonye yuko uwo munyamahanga Imana yari yaramuhaye icyubahiro. Iyo Aburahamu aguma muri Egiputa, ubutunzi n'icyubahiro bye byajyaga kugwira, maze bigatera Abanyegiputa kumugirira ishyari no kwifuza, bakamugirira nabi, maze bigateza umwami n'inzu ye guhanwa. Ibyo ntibyari bikiri ibanga, kandi byagaragaye yuko Imana Aburahamu yasengaga yarinda umugaragu wayo, kandi nabi yose yagirirwa igahorerwa. Ni ishyano guhemukira umwe mu bana b'umwami w'ijuru. Umunyezaburi avuga ko Imana yahaniye abami ko bagiriye nabi ati, ntimukore kubona asize, ntimugire icyo mutwara abahanuzi banjye. Zaburi 105 umurongo wa 14 n'uwa 15.